Nanone nk'ibisanzwe ngo uhaye ikaze wowe wahisemo kubana natwe muri ibiganiro byacu bitandukanye bica kuri chaîne yawe. Nk'ibisanzwe rero kora subscribe kugira dukomeze tubane neza twubaka umuryango mugari wa YouTube channel yacu. Iyi ngiyi ni Big Kingdom turiho. Aka kanya rero reba ko neza ko wayikoze cyangwa uwakoze icyo bita all notification kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro n'ayandi ma update atandukanye. Niko ndi gusuza umuntu uri mu majyepfo mu majyaruguru ndetse umujyi wa Kigali burasirazuba n'uburengerazuba hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Mwese turabakunda, amahoro y'Imana akomeze abane namwe, imigisha Imana itanga igikomeza ibane namwe bitewe n'urukundo mwate tweretse. Wowe wakoze subscribe tuhora dugusabira imigisha y'Imana itanga. Nk'isanzwe nivuze ko ngomani gasagiye ntawangwa na bose. Tuba tuvuze muri cya kiganiro cyacu cy'uruhererekane gitukora kuri filimi bita My Testimony cyangwa ubuhamya bwanjye, aho tujye kujya kubabwira ku bintu bigiye bitandukanye tugenda tubona mu buzima busanzwe ndetse n'ubuzima bwa Bible n'ubuzima bw'umukristo n'ubuzima bwo muri filimi. Aka kanya rero turagarutse cyane tugiye kuvuga ku bantu bakurikira. Turavuga kwa Pasiteri na Mama Pasiteri ndetse tuvuge kuri Naome ndetse tuvuge na muganga na mugabo bita Kwerema. Naho ngaho rero tugiye kugira gusa twirukanse. Burya ibintu byose uzumva umuntu akubwiye ntukabikinisha, dore yuko muri no minsi hadurutse abahanuzi b'ibinyoma. Ariko burya umuntu nakubwira ikintu mbere yuko ugihakana cyangwa ugipinga, jya ubanza ugitekerezo wibaza impamvu yaba akubwiye icyo kintu. Niyo mpamvu aka kanya tugiye guhita duhera ku mugabo bita Kirema. Ubukene bwamuhumije amaso ndetse ubukene bwatumye akora amakosa menshi cyane. Mu Kinyarwanda rumugani uvuga ngo amabura kindi yatumye umugabo yiba ibiryo. Umve ako kantu ngo amabura kindi yatumye umugabo yiba ibiryo. Ni ukubera iki amabura kindi yatumye umugabo yiba ibiryo? Ubundi no kuvuga ngo ubuzima butarimo amafaranga buba burimo inzara n'ibibazo. Inzara ishobora kuba yatuma igukoresha ibintu byinshi, ariko inzara n'ubukene ni ibintu bibiri bitandukanye, kubera yuko umuntu ashobora gukena akora, ariko umuntu ashobora kugira ubukene nta kikazi afite, n'umuntu ashobora kugira ubukene afite akazi. Urumva ko inzara rero ni inzara iba ifite abantu bose. Inzara iba ifite abakire, inzara ikaba ifite abakene, inzara ikaba ifite abatindi, ikaba ifite n'abatindi nyakurya, ikaba ifite n'abaherwe. Umuntu wese wo ku isi akaba afite inzara, ariko benshi cyane bakunda gukora amakosa bitwaje ngo ni inzara yabiteye, nk'uko Kirema ari kwiyitiranya ibintu akavuga ngo nimba Imana ishaka ko ngira ko mva mu byaha ninyohereze amafaranga. Benshi cyane tujya dukora ibya amakosa tuvuga ngo nta yandi mahitamo, ariko buryo umuntu agira amahitamo arenze igihumbi mu maboko yiwe cyangwa imbere yiwe. Kirema rero ari kwitwaza ibintu byinshi cyane, kubera yuko urabona ko ajya kubana n'uno muganga cyangwa mbere yaho baryamana yajyaga ajyayo kugira ngo amwishyure amafaranga. Hari abantu benshi banga gukoresha imbaraga zabo kugira ngo babone ibyo barya, ahubwo bakumva yuko bazaba parasite cyangwa bazajya ahandi hantu ku parasitayo babone ngibyo barya. Bagakora amakosa menshi cyane kugira ngo babone ibyo barya, bavuga ngo nta yandi mahitamo, n'Imana irabizi. Imana yadushyize inzira ebyiri mbere yacu, ariko iduhereza amahitamo arenze abiri. Ni ukuvuga ngo iguha inzira yo gukora ibyiza, inaguha inzira yuko wajya mu bibi, ikanakurika ukanabijyamo. Ni ukuvuga ngo Kirema aka kanya ntabwo yakagombye kuba ari muri ibi ngibi, bitewe n'uko Imana yamwoherereje impano ikomeye cyane. Reka nyibabwire n'uko yaje mu byaha. Uyu Naome ni umugisha wari ukomeye cyane kuri Kirema wo kuba yava mu bukene, wo kuva yava no mu butindi cyangwa no mu bushomeri, kubera yuko Imana ari ibashyize umwana mw'imbere cyangwa ibahaye impano y'umwana. Kubera ko Imana imaze kuguha umwana iguhereza n'ikizamutunga iyo ufite urukundo. Mu rukundo Kirema akunda Naome we bitewe n'ibyo yamukoreye no kuba aka kanya ari kushuragira cyangwa yarirukanwe mu rugo, byaratewe nawe kandi bigaterwa nawe batabyumvikanyeho. Ni ibibazo kuri we, ariko Kirema we yabikoze kubera ko yamukundaga. Abenshi n'abasore bakunze gukora amakosa ati kugira ngo umukobwa atazancika, reka nshaka uburyo ki turyamana mutere inda. Nyamara yamara kumutera inda ugasanga ibibazo bibaye urudubi cyangwa bijemo imibare.
hanyuma y'ibyo rero iyo agifata uno mukobwa akabwira muganga akamubwira ko atamukunda, dore ko muganga yari afite undi muntu umukunda cyane bita uriya musore wamukundaga cyane wakundaga no kugenza amagambo, ariko nyine muganga wehe ibyo ugiwe byose ni mekanike nta no gukizwa kubirimo, dore yuko nubwo ari umuganga ukora ibikorwa byiza yatweretse n'umutima mwiza, ariko we umutima wiwe ntawe uhari ahubwo nuko yanze kwisiga amaraso. Ariko burya twamaze kumenya uwo ari we cyane, dore yuko yagiye mu bapfumu kugira ngo ashake uburyo ki yabona urubyaro cyangwa ikindi, ariko yirengagije ko yagiyeyo afite umugabo yakagombye kuba aho urukundo, none atangiye kugezana ibintu byinshi bizatuma none mugabo abipfiramo. Ariko Clement amahirwe yagize nayo ndi kubabwira nuko yagize umumarayika Imana yamwohereje mu buzima bwiwe bita Nawomi, dore yuko mu gihe umugore yaratangiye imigenzo yiwe, Nawomi Imana yahise bimuhishurira, si ugusenga arasenga, amaze gusenga umugore abura amahoro, atangira gushya, atangira gukubitwa udukoni tw'Imana tuvuye mu ijuru duhita tumuhondahonda mu bitugu, ibintu bitangira kumugatangira kwishimagura. Nyuma yaho rero nuko yahise asaba umugabo, maze cya Clement nacyo kimpumyi kitatekereza cyane abarakiragiye kiravuga ati amen, umugore kobwa ahita ahagarika amasengesho. Ikibabaje rero nuko mu minsi isanzwe cyangwa mu buzima busanzwe ubundi umunyarwanda avuze ngo umuhana avayo n'umuhana ajyayo, bitewe nuko udashobora kuba wamuhana ngo agiyeyo bibe byamukundira. Ubundi hari abantu babiri batagomba kugirwa inama ngo bayumve. Umuntu ushonje ukumugira inama biba bimeze nko kuyita inyuma yahuye, umuntu wakunze nawe kumubwira inama yo kureka icyo yakunze biragorana cyane, ni nkuko utagira inama umusazi. Bishatse kuvuga ngo rero uyu Nawomi ibyo ari gukora byose ari kurwana urugamba, ingamba zibiri, ari kurwana urugamba rwo gusengera n'umugabo wita Clement ari we umugabo w'umwana wiwe nubwo atamukunda we, akaba no gusenga ubuzima bwe kugira ngo butajya mu kaga. Nyuma yuko rero uwo yari amaze gusenga, Clement yanze gutega amatwi yumve, burya ngo baca umugani ngo amatwi y'ihene ngo yumva ari mu kabindi cyangwa ari mu gakono, cyangwa bakavuga ngo amatwi y'ihene yumva atetse. Ni ukuvuga ngo rero impamvu amatwi y'ihene yumva atetse, umugani babuciye bayembere nk'urugero ngiye kubahereza jya kusobanura nk'ukuri, ahubwo utekereze kuba waruragiye nk'ihene, igahene ikahita ijya mu myumbati, ukavuza induru ikanga, ukayikubita inkoni igasubirayo, nyuma yaho ikarya imyumbati myinshi bikarangira ipfuye. Ngaho nguko nuko rero bajifuze uwo mugani ngo amatwi y'ihene yumva ari mu kabindi. Clement nawe rero amatwi yiwe ari mu rupfu, kandi amatwi ari mu rupfu ntajya yumva. Baranavuze ngo umwana tumva yica inyoni itaribwa. Uyu Clement rero yariye n'inyama itakagombye kuba aribwa, kuba ari kuryamana n'uno muganga. Uyu muganga twamaze kubona ko imyuka mibi bamaze kumutekeramo ibaye mibi cyane, kandi yakagombye kuba yatuza ahubwo akibana na Clement, kubera ko Clement yari kwemera kubana nawe akaba yanamubyaraho abana, maze uyu muganga nawe akaba yakibonera umwana wiwe. Ariko uyu muganga umukunda yaramwanze, ajya kutamukunda, kandi gurya ubukunde ugukunda kubera ko ukunda aba yikundira abandi. Nuko biba bihagaze. Bundi buzima bwa muntu n'ubuzima bw'ikiremwa muntu bwose ni bumwe, ufite ukwirukaho nawe ufite ukwirukaho, mwese mama ufite isheni. Niyo mpamvu iyo ufite umutima mwiza w'urukundo, abo bantu bose ubayobora mu nzira yo gukizwa, bose bagakizwa bakaba nk'umunyago wawe. Niyo mpamvu rero n'ukunda umuntu uzamukundira Imana, niko abarakore tuvuga cyangwa basigaye baririmba ngo niba unkundire Imana winkundira ibindi bintu byose, kuko ibyo bintu byose birashira, ariko Imana yo ntabwo izigera ishira. Umumarayika rero bamaze kumwirukana mu rugo, bivuze ngo Clement agiye guhura n'ibibazo bya buri munsi, dore yuko nawe yivugiye yuko yari yicaye bikamucanga agatongana. Nyuma yo kuvuga yahise aryama agasinza atageze amenya ukuntu byagenze. Ariko rero yaje gukangurwa n'isengesho. Iryo sengesho ntabwo yihaye agaciro, naryo n'inzozi bamuroteye yuko yarose bamuteye imbugita cyangwa icyuma cyangwa umushyo, ntabwo yigeze abiha agaciro. Ariko nyamara buri ikintu cyose kivuzwe n'umuntu usenga ujye ugiha agaciro. Nakubwiye ngo mbere yuko uhinyura ibyo bakubwiye, ujye ubanza ukoreshe ziriya sensi zawe zose zibyumve, kandi zose zigufatire bigufatire umwanzuro kandi ushyitse. Nunabihakana ubihakana wihaye impamvu ya nyayo, nunabyemera ubyemere kubw'impamvu ya nyayo ubonyemo. Rero ntabwo dutinda, ubwo twari tuvuye kwa Clement ndetse n'uwo bita Nawomi. Ariko Nawomi tumugarutseho gatoya, Nawomi agiye guhura n'ibibazo
bikomeye cyane by'uko bamwirukanye naho yarari, ariko ni n'umugisha ukomeye cyane. Ariko ikibazo cyiwe nuko agifite ubwoba bw'uko papa we yamwirukanye, kandi nawe mu rugo batangiye kumuhigahiga bitewe n'inzozi mama wiwe yararose. Kandi mujye mutinya inzozi umumama yaroteye ku mwana we mu gihe yamubuze, ntabwo ari amarangamutima ariya nk'uko yabivuze. Nawe utekereza urose ko umuntu yapfuye, mu gitondo wabyuka mu gitondo ugasanga ikintu cy'inyamaswa cyangwa ikindi kintu cyapfiriye ku muryango wawe cyangwa hafi mu rugo rwawe, aba ari ibibazo bikomeye cyane. Nicyo kimenyetso kiba gikomeye cyane ko ibyo byaroswe n'ibyo byavuzwe bishobora kuba byaba ukuri. Rero niyo mpamvu rero uyu mumama cyangwa na wome bose bafite ibibazo bibiri. Bafite umwe yaroteye uwamuteye inda ko bamwishe, undi arota ko umwana we yapfuye. Bivuze ngo kuba banamwirukanye mu ijoro ni ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko uyu mumama cyangwa uyu mukobwa agiye guhura n'ibibazo, ko ashobora kuba yahura n'amabandi mu nzira akamwaka igikapu azi ko afite ibintu byinshi bihenze, maze akamutera n'ibyuma cyangwa akamukubita nk'ikintu, bigatuma uri mu nda cyangwa we ubwiwe aba yabura ubuzima. Nuko byifashe kwa Nawomi, kandi mukomeze mu musengere, ntimukabone ibintu nka biriya muvuge ngo ni filime gusa, ahubwo hari umuntu uri guca mu bintu nka biriya, cyangwa nawe uri kunyumva cyangwa nawe uri kuyireba ugasanga ibyo bintu ari kubicamo kandi bikomeye cyane. Niyo mpamvu buri munsi mugomba gusenga Imana mukabwira ati Mana undinde unarinde n'abantu bari mu byago no mu makuba. Ni ukuvuga ngo rero dukomeje ikiganiro cyacu, reka turi kwa mama pasiteri we wamaze kumaramaza kuba yava mu rugo rwiwe akagenda akajya gushaka umwana wiwe, ndetse nyuma yo gushaka umwana wiwe ntagaruke mu rugo kundi, ahubwo akibanira n'umukobwa wiwe. Hanyuma gati aho ngaho umugabo wiwe akaba yifuza yuko umwana yagaruka, ariko agahita amwohereza kwa nyirasenge mu Burundi kugira ngo ajye kubyarirayo. Ibyo ngibyo no mu mama we ntabwo azabyemera, bitewe n'uko yamaze kwerura yuko atacyubaha umugabo we. Burya umugore ntatinyuka akabwira umugabo ati ngo sinyikubaha, icyubahiro naguhaga cyose nakugombaga nakiguhaye cyararangiye, ubu gisigaye nta kindi kuri wowe, ndagufata nk'umuntu usanzwe. Ibintu biba byageze irudubi, biba bikomeye, biba bigeze ahantu hagoye, biba bigeze ahantu hakomeye cyane, aho umuntu atangiye kwiyanga yumva ko ubuzima bwamaze kubwanga. Aka kanya dufite ubwoba bw'uko mama pasiteri we yashobora no kuba yakiyahura akimanika mu mugozi. Tuzi kuzo biza kugenda. Imana gusa ikomeze ibane nawe, mu gihe uno mugabo nawe afite ubwoba bubiri. Afite ubwoba nubwo yakomeje, afite ubwoba bw'uko umwana we ashobora kuburiramo ubuzima. Afite ubwoba bw'uko umwana we ashobora kuba yapfa, kandi yaramwirukanye mu rugo azi ko ari ibintu byoroshye bikaba bimaze gukomera. Naho ubwo ari kwicuza, nubwo abagabo badakunda kugaragaza uruhande rwabo, kote febure yabo idakunda kugaragara nk'abagore, ariko yatangiye kwicuza, kuko nayo mama pasiteri bajya kubikora byose bari babiganiriyeho kandi babyumvikanyeho ko umwana agomba kuva mu rugo akajya kubana na Clement wamuteye inda. Ariko ubu ngubu byamaze kuba urudubi. Ese biraza kugenda gute? Birarangira gute? Uno mupapa bari gushyiraho igitutu kugira ngo bigende neza, nuko azana umwana, ariko natamuzana biraza kuba byaba bibi cyane. Imyuka mibi rero igiye gutangira guhangana. Iki ni cyo tugiye kubona icyo bita supernatural, ndetse tubone na Holy Spirit zose zigiye kuba zihangana, kandi zihanganira ku muntu umwe gusa bita Clement. Ese no mugore igitambo bamusabye nicyo kugira ute? Bitewe nuko bamubwiye ko bakeneye igitambo cy'amaraso, uyu Clement ari mu bibazo, agiye gupfa. Imana imutabare. Rero nawe uri kureba iki kiganiro cyangwa ukaba ukigejeje aka kanya, ufata umwanya wawe uduhe igitekerezo cyawe cy'uko ubyumva, ukore na subscribe, ugisharinga kigere kure, ubutumwa bugere kure, bwumvikane n'abantu bose, kandi tukomeze dutere imbere tuzamura iby'iwacu i Rwanda ndetse no hanze habo tubibageze babimenye. Ngiye reka sake muze ku ngomani, rero kutakuza subscribe n'ikora, uraboteye inkunga ikomeye cyane. Imana ibarinde, ibahe ibyo mwifuza byose. Amina. Kandi mu bushuwe urukundo wera, ziko umugisha uri kuri wewe.